Imana ngo baharanire demokarasi, demokarasi irahenda. Mukomeje kumva radio urumuri niyo rasize nyarwanda rya munyarwanda bimaze kuba saa 3 ni minota 29 amasaha 25 mukanya ni mongereza kuvugana n'umutumire wanje twatwanye gahunda ariko ndabona ashobora kubagize ingorane ariko njye tuganire kuri rya ngingo nababwiye ko tugitangira bino biganiro byacu mukanya mwise ijambo ragizeho ikiganiro giranye na bwana Albert Bizindori adusobanurira uko nyine ejo nejo bundi bahuye noneho batekereza nyine kubabo nyine nyine baburiye ababyeyi babo cyane cyane baguye muri ya kudeze muri 2023 nge ndavanyemo utuntu nk'atatu ikintu cya mbere nakuyemo nuko rwose ndabyibuka neza rwose ntuza bagira bakunda kwivuga cyane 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 abafaransa n'ubundi byo mu gifaransa bavuga ngo kwa Byarimana yakoze ngo un coup d'etat ngo sans effusion de sang ngwango ngo yakoze kudeta rwose nta marasa amenetse bigaragara rwose bivugwa nako bivugwa hose ko ngo yakoze kudeta bize nk'abari ntagatifu muri make yakubera ko nyine ngo nta kicuro cy'amazi cyamenetse nyine ndetse ko yavanye ubwobo
nako y'abanyarwanda mu rwogo rwa rugiye kugwa mu rwusi hafi rugiye kugwa mu rwogo iyo bintu byavuzwe kenshi rwose mwarabyumvise abantu bakiri cyane cyane abantu bari bariho muri izo myaka za 70 na kangahe 80 gutyo cyarangwa cyane rwose ko twavuye Rwanda rwavuye mu rwobo rwose burukaba bigeje nyine bavuga nyine ko rwose ruri mu mumwe n'amahoro n'amajyambere ibyo bintu bitatu byari baravuze bati iki kintu rwose cyabyawe cyambere mbaga bitaye ko ubumwe amahoro n'amajyambere nibyo kuko umuntu waramutse ubyifurije abanyarwanda gusa abanyarwanda bagira umwe bakagira amahoro bakagira nyine bagahanira amajyambere nta kubisa ariko reka dusa amazi mega tuturibe uburyo nyine ubutegetsi bwahindutse ubye ingoma ya mbere yavuyeho repubulika ya mbere yavuyeho hakazaho repubulika ya kabiri byagaragaye rwo byagaragaye none cyane cyane aho abantu batagiye kuvugira cyane cyane bagaba ati hari ibintu mu gusobanuka kuko hari ibintu biri mu mateka yacu cyane cyane nyengo y'umuzamirwa wa gatatu usanga ari ibintu bidafututse icyambere cyo cyo no kugira ngo dutangirwe uko yateguwe ibintu byimbyimbyo nkari nkaho iri mvuruza ari kuhavuka ukuntu batangira gusa nkaho bibasira abantu babo abatutsi bari mu mashuri bari mu bari mu kazi ibyo mu byo rwose byabaye mu 2022 n'umuntangiriro wa gatatu imbyagire rwose bibaho bisa nkaho abantu baje kwitekerezaho nyuma abantu nyine avikiro hokiri ni kuvuga bamaze kubyitarura mu mateka maze kubitekereza kasuza amanyisi nyuma baje kureba bidasanga ndetse ahubwo bishoboka ko abo bakoze kudeta aribo bari bafitemo uruhare n'iryo mvuru nyine bagira ngo nyine batumenye igihugu nyine kiba ingovernable kuvuga igihugu nyine kiranwa nyine kuyoborwa noneho bituma noneho bigahora nyine kuvuga ko kudeta nyine bahinda ubutegetsi bwari buriho ariko rero icyo ya urebye byari nk'ikintu kimeze nk'ikigezweho byari nka modeli igezweho muri makeya ko sinza mwibuka neza kuvaho mu bihugu bya Afurika bikimara kwigenga hajeho abo bantu bari muri mwaka generasiyo ya mbere ni kuvuga abantu rwose bahanira ineza y'abaturage bahanira dimu mu magambo rwose cyane ako kandi nico banabikora banabyemera rwose ikigaragara nuko abenshi nabo bayobozi ba mbere ba leta za mbere zo muri Afurika muri rusange wasangaga basa nkaho bo badashishikajwe cyane cyane no kwigwiza imitungo byagaragaza ko abantu bose bagiye ari abakiriho nkunda tegeza nk'umuntu witwa Kawunda ukiriho ufite imyaka 90 n'ingahe hari muri Zambia abitwa Banyerere abo ngabo tugenda iwacu twavuga Kayibandungu mu by'ukuri ntiwavuga ko bari afite imitungo ihambaye cyangwa se wagereranya niyo babasimbuye cyangwa niyo ntuna bari ubu ngubu n'ubwo icyo iyo generasiyo ya mbere aho abantu ba mbere bategetse rwose bafashe ubwigenge mu bihugu bya Afurika bibona ubwigenge abayobozi babyo ba mbere rwose barafite barajwe ishinga n'ineza y'abaturage wenda kuko bakora amakosa nabo ariko bigaragara rwose ko ikintu cya mbere kibashishikaje ari ineza y'abaturage ari ukugira ngo barebe ukuntu igihugu byabo byava mu bukoloni byava ku mukoloni abaturage bagatangira bakazamuka bakigega muri politike ariko cyane cyane bakajya naho bageze inyuma mu bukungu byagendaga bikagaragara ko mugenzi wanjye aruzisi mwageze gukora ikiganiro avuga ati ubutegetsi uko bugenda buramba ndongo bugenda butindaho cyane niko bugenda burambirana ariko cyane cyane ni nako bugenda bukora amakosa ibyo ni itegeko ridakuka itegeko ntacyo nta exception rigira itegeko ntarengayura rigira uko ubutegetsi bugenda butindaho niko bugenda swati bukora amakosa buhinduka igitugu cyangwa se bakora amakosa abaturage bakaburambirwa ahantu hari demokarasi bagatora bakavana hundi bagashyira hundi bakakurokakira hundi iyo buryo natangaza rwose ni hano hano hakurya y'iwacu mu Budage ndavuga hakurya y'iwacu aho ndi hano mu Bubiligi hano hakurya y'iwacu mu Budage hari umudamu uhamaze igihe rwose umudamu ngira angela Merkel muri demokarasi koko aratora yaratowe muzo manda ze yagiye kujya mu ya kane hagarizumarazo akazikora ariko ugeraho uko utinda ku butegetsi ibitekerezo wajyaga utanga byose bigeraho ukumva birarangiye ukumva ntabwo gifite ikintu byakwita muvote utarangiye ubutegetsi ku buryo niba bashobora kubikwa mu gihugu byara binoga bigaragaraho ko koko n'izo leta za mbere koko zari ziriho hari uko zamaga zitangiye kurenza imyaka cumi n'ingahe zatangiye gusa nkaho zikora amakosa cyangwa se kubera nyine ku kuntu
iryo tegeko risobanura ko uko umutegetsi burambyeho byanga binoga gukora amakosa byanga binoga bushobora babugomba swati iyo butabaye igitugu birangire ubi igitugu ahubwo nyine bukora amakosa nyine akaba yabuzira byagagaye ko muri Afrika muri rusange byabaye ikintu kimeze nkaho hari umuderi wateye muri Afrika mucyo gihe by'amakudeta nyine abasirikare nyine bumva yuko ari chef d'amajoro nyine kumvuga uri umusirikare ndakomendera ari majoro bumva ari ikintu gisigaye kugira ngo ntegeko n'umusiviliani cyangwa se n'umusivile ndahita mufotoza igitsi byabaye gushe muri Afrika ngaho hose nako sinakwiga narondora mu bihugu byinshi cyane byo muri Afrika byagiye bikora kudeta abasirikare bagomba gutegetsa ntago mpamya ko hari abantu benshi bagiye bava ku butegetsi badapfuye cyangwa badafunzwe rwose ntabo nzi baba bazi abambwire bakamukorera kudeta gutyo y'abagisirikare bakamukuraho barangiza akinjira kiriraho neza gutyo rwose mu mahoro mutungane cyangwa se ntaci cyangwa se ntawunge ngo ajye hanze y'igihugu nta muntu nzi rwose muri Afrika byari byo muri Afrika bivuga ndafatanye mu Rwanda bango ngo nta bihangayutse ga muho nimwe cyagaragaraga ko koko iyo nyine wakwiho nyine utabwicaga nyine baramufungaga akazaje ubuzima ubibwize igihe nyina pfiri icyo uri byabaye iwacu naho usanga bari batubishye ngo ntago ngeze haba kude ntago ngeze haba maraso yameneka nyamara byagaragaye rwose ko abantu bapfuye ndetse ubwo bapfa no rupfu rumwe rubi cyane rwose rumwe batazi hari nabo batazi ko byagenze nabo batazi ko byagenze rwose batazi isi yarapfuye ahandwe byagenze gute ukaba utashura no gusobanura ngo umenye uko byabagendekeye cyo ni kintu cyamenye nagira ngo mbwire murakuramo ko uko ubutegetsi bugenda butinda ku butegetsi nyine kugenda nyine buramba ariko bugenda nyine sonde ufite gukora amakosa kabwashobora kuvaho buvagweho na kubuza cyangwa bangana n'ubundi buryo bundi cyangwa se niyo wamwe muri mu gihugu kiri demokratike nta mbyana se papuruye n'uko tumugira ngo bora nk'umuri Amerika kugira ngo abagabo batatu byaho dushyiraho mande ebyiri ntarengwa niyo wategeka neza ka cumi ni mande ebyiri ukaha babizi impamvu babigenda kandi impamvu niyo ngiyo nayo ni ukugira ngo ahora hari ibitekerezo bishya ahora ibitekerezo bitekereza nyine bizamura hakugira ngo kugira ngo umve ko wageze iyujya umve ko ubutegetsi wafashe usa nkaho waburazwe nkaho nta bwabaye garima kawe usa nkaho wakwitiraye n'igihugu kikintu kugira ngo kiveho kitajyaho kitamu kitubuze kitagita abantu tonge batetse muri Amerika batakigwa muri bavuga ni mande ebyiri nta kintu ibindi bihugu bindi rero hano byo harimo demokarasi yuzuye ho nabyo kora ku bindi demokarasi kora ku buryo iyo umaze igihe kirekire rwose ntago simbona ukuntu nta n'undi mu Rwanda rwose wavaho ugiye kumara imyaka 30 ku butegetsi rwose ni kubyibagirwa rwose ntabwo agaragara mpaho urugero hano mu kanya ko hakurya iwacu hari umudage rwose umudage kandi n'uwa mwe wamubanzanye nayo nuko yari yamazeho mande enye ariko nyine kubera ko hari demokarasi bakavuga ati ya rwose ibitekerezo watanze nibyo byarazamuye bifite aho byatumanye n'aho byategereje ariko kurekera aho ngaho n'abandi bakomeza aho rugeze ni ku bundi mu demokarasi ikora ikindi kintu cyangwa rero cya kabiri mvana muri ya kudeta ya kuri 1993 uretse nyine kuba nabwiye ko batubishye ngo nta maraso yamenetse kandi yari amenetse mu by'ukuri ikindi kintu umuntu avuga gukuramo ni ukureba ko muri kino gihe turimo nodo muri kino gihe hari abantu bahagurukiye kugira ngo ibintu byabaye muri kino gihe nyine bibi kuri kujya hagaragara kuri iyo tugebe nk'atangira nk'ano kuri radio urumuri mvise yandi irimo tagiye nkiraho itwa kundu kuri kugira ngo ikintu kitwa ukuri kubyabaye muri kira gihe kugihagaragara haramwe hari n'umwe usanga muri kano kanyiza ngara abantu babiri bahanganye abantu ba mbere nabo ndagira nabo bana nyine nabo buzukuru na ni mu miryango y'abo bantu bose bari kwategeka nyine muri Republika ya mbere bavuga bati mutubwire uko byagenze mutubwire uko bimeze noneho abakabiri wagira ngo hari bafite ikintu bashaka guhisha nabavuga bati ya ibyo bintu ni mujye bijyamo muzaba mugiye gutaburura rwose kuzura kaboze ni mubireke bihereho byangaho rwose bireke tubyihorere dukomeze dutere imbere amateka yacu tuyarekere yariya tuyarekere kuriya gusa ubundi twikomeze twigendere nta kindi kintu tubivuzeho ariko bibagirwa ko rwose icyo kintu aho ndavuga abo bakabiri nyine bavuga ko bigomba guhishwa cyangwa se bitagomba kujya ahagaragara bibagirwa ko burya rwose iyo utamenye amakuru atomoye ku byerekeranye n'uburyo uwawe yapfuye n'uburyo cyangwa se rwose ubwo yarapfuye ndabizi koko barabinyemeje ko yapfuye none ngiye kwirabura none ndangiza nzavana ikiriyo ibyo bita kwera no kwiraba no kwera none nzere nongere ngaruka ubuzima bukomeze icyo kintu kitarabaho ubuzima bwawe buhora buhungabanya byanga binoga rwose niyo mpamvu rwose ntekereza ko
abaharanira ko ibi byajya hagaragara ko abantu bamenye ukuri ko ari byiza rwose ngenegeza ku bwayi nabyikiye rwose kandi regara hari n'abantu babandi no mu guhande rw'akana nari mvuze nawe usanga basanga babashyikiye rwose ibyo nari byo rwose kuko ubundi bugando twese kuba turi rwose turi kumwe n'umusaza nyakwigendera uyu ngarukiye intwari kuko ngarukiye intwari avuga ati ibyo bintu uko byagenze ubona koko hari amakuru afite ibindi bigiye ntabwo yari mu mwanya ukomeye wari gutuma amenya ibyabaye mu nda y'ingoma kwa Habyarimana ariko ndavuga ijyaho ariko nyuma yaje mpamya ko yarageze aho agera ahantu abona amakuru amakuru rwose agaragara kandi atumuye kandi agaragaza ibintu byagenze ku buryo kujya nk'ahantu tugeze guhura rwose n'uwo musaza taritahira ubu rwose afata disikuru iyo disikuru rwose narayikunze pe narayikunze hari ahantu ndo yagiye yaje ahantu ku muhoza y'inshuti ye ariko nyine wapfuye nako nta ntuzi undi warapfuye atarapfuye umuntu w'inshuti ye bari bazanye kuva kera bariganye baragize gute ariko aza we aza nyine guhita abana nyine byakuze ya 2023 agora abana b'ubungubu nyine bari bakuze n'imisi y'ibinyoma bamwibuke niho numviye nyine umusaza ngarukiye intwari arimo avuga ati rwose ati mbyabaye muri kiriya gihugu kiriya gihe ati ni ibintu bibabaje gusa bivuga gutyo abivuga twari ibintu bigomba kuzagira bikamenyekana byanga binoga ati kugira ngo na bariya ababyeyi b'inshuti zacu bari abavandimwe ni kuvuga ngo ati umuvandimwe wanjye inshuti yanjye rwose yamagara twiganye twakoranye uretse gusa byahise bihindurwa na kudeta umuntu wari kurega wanjye umuntu twakoranaga ugacya mu gitondo ku itariki ya gatandatu akaba atakira yagiye nyine mu gihande cy'abanzi tugomba kurwanya ibyo rwose ni ikintu kibabaje cyane ni uruhande rwirabura rw'amateka yacu ni rumwe mu mpande zirabura z'amateka yacu tugomba kureba ukuntu tuzashyira hamwe tukareba ukuntu twabivuga ntago nzi niba yari ashoboye kugenda wenda asobanuriye uwo muryango ngo ubwire ibyo yari azi kuko ntumye ko hari amakuru yari azi ibyo ni ikindi kibazo rwaza uwo muryango nanze no kuvuga kubera ko ntago nigeze mbabaza niba nabivuga ariko icyo kintu rwose ni ikintu cyanyerekaga ko nk'uwo musaza mbere yuko yigendera yari afite icyo kintu cyo kugira ngo arebe ukuntu ukuri ku byabaye muri kiriya gihe kwagaragara cyane cyane ko imyaka yamaze kuba hafi 20 n'ingahe icyo gihe avuga ati rwose ifuka ibintu amateka gusa ajya hagaragara kugaragara abantu bakoze ndimwe niyo mutagaragaza ngo abakoze ibingibi ariko nabuze hagaragare uko byagenze noneho abantu bashobora guhamba kuririra ababo noneho ntibarangiza bari kumwe nyine bakwera bamara kwirabura noneho bere ubuzima bukomeza gukomeza noneho biranganisha rero ku nzira ya gatatu n'agatatu noneho ibintu twabibona gute twabifata gute iyi ngingo nk'iya ngingo ingingo twabifata gute twabifata gute twabibyaza uwe musaruro twabigenza gute byadusigiriye isomo so byadusigiriye isomo rikomeye isomo numva njyewe ku bwanjye wa mutume wanjye ndabona nabonetse reka nze ndebe kuntu amuzana muri sitade ya moto ganiro gato ino batama kunyara nsigaranye tuyobe na tuyiganire nawe aze kunyunganira ariko ndaza mpita ntangira mvuga iryo somo ryari ngiye kubabwira mu kanya somo numva umuntu yakura mu biro bintu cyane cyane noneho iyo wigiye imbere ukareba izindi mfu zakurikiyeho zagiye zigaragara ku buryo zagiye zikurikira ku buryo rero reka nzane umutumirwa wanjye noneho muzane umusidiyo noneho tuganire mu kanya ariko nagira ngo noneho rwose buri mutwe tuganire kuri iyi ngingo hanyuma tumwe twungurane ibitekerezo reka rero nshyire akantu karirimbo hanyuma nzane umutumirwa wanjye muri sida Don't give up the fight.
Nshuti mwumva radio urumuri rero nabwiraga mukanya ko ngiye kuzana umutumirwa wanjye muri studio n'umuntu rwose ukunze kuba akenewe ahantu henshi cyane ashobora kuba ari indi radio y'umukebari ya muntanze ariko agiyeho kameho none ashobora kubagarutse tugiye turaganiriye ndabwo ndoba mfite muri studio ahubwo ndatereka mbere ko anyumva bwana matata uranyumva ye ndakumva cyane bwana Celestine komera cyane wiriwe neza wiriwe amahoro niriwe rwose mu mwanya wo gusuhuza abakunzi ba radio urumuri abari ku buhanga bw'ibyuma bya radio urumuri naho murakoze urakoze rero nagira ngo tutangire rwose ko twataye iminota myinshi cyane tubaye iminota mike ariko ntabwo turayikoresha turabyaza umusaruro uyu munsi twarimo tuganira nyine ku ngingo rwose ikomeye mu mateka y'u Rwanda muri makeya kuko buriya habaye ikintu umuntu akwita ibijyanye bita enturuno muri zitwaye mu mateka yacu buriya ni ikorozi rya mbere ryakaswe ahantu twatumaze gushyiraho repubulika imaze kuvanaho ingoma ya cyami ndiko n'ubukolonize noneho hanyuma iyo repubulika imaze iminsi itaramara imyaka cumi n'ingahe gusa akaba iryo kona rikaba rirabaye nyine bakaba bayikuyeho uzi ko mbere baje kutubwira ngo rwose ngo bakoze kudeta ngo utagira amaraso ngo ntakintu na kimwe cyamenetse tukaba turirimba tuvuga gutyo nukugeza ahubwo byaje kugaragara nyuma kuko abantu bari ku butegetsi bwa mbere rwose bapfuye rwose ko bishwe ko ndetse ko hari n'umuntu abashobora kuba batazi naho barengiye mu makiya rwose batazi n'amateka naho naho bazimiriye se bwana matata ko nzi ko nawe uri mukuru muri kiragiye mu za 2023 hari ikintu bizi uko byagenze muri ya kudeta hari icyo bizi uko byatangiye n'uko byagenze urakoze kumbaza icyo kibazo bwana Sebahire Celestine muri 2023 nahise imyaka 2020 nigaga muri college officiel hari imbura buturo nkaba nagiye kudeta ya 2023 yaranviriyemo kuva mu ishuri n'icyo gihe navuye mu ishuri mba ko navuyemo amashuri yanjye nyacikirije nubwo ntari umunyepolitike nkaba nta n'urwego nari ndimo rwabo rwa gisirikare cyangwa iki ufetwa nari i Kigali nkaba mu ari naho dukomoka iwacu icyo gihe twari dutuye ku Kacyiru indiraga kuri koleje muri kuri koleje ari muri Buturu hariya mu mujyi wa Kigali kuri kariya gasozi muri akabona nkaba rero naravuye mu ishuri icyo gihe kuko ishuri baje kurifunga kuko ibibazo mbere yo kugira ngo habe kudeta habanje kuba ibintu by'akajagari mu mashuri abantu bafata abanyeshuri navuga ko bafasha abanyeshuri babakoresha ibintu byo kuryagagurana abanyeshuri bamwe birukana abatutsi kandi nabo ari abanyeshuri kandi abo batutsi bari biga ku mashuri makuru nabo bari barazanywe nabo bari baraje batsinze ibizami nk'uko twese twabitsindaga nibutse ko icyo gihe abaminisitiri benshi bari abahutu ntabwo bavuga ko minisitiri w'umuhutu wayoboraga uburezi icyo gihe ko ariwe waje kuzana abatutsi benshi ku buryo yabarutisha abahutu ibyo urumva byo kuvanga abantu barirukana abatutsi mu mashuri byari biturutse ku mwuka mubi wari uri i Burundi aho i Burundi nyine muri 2022 bari bamaze gukora ubwicanyi bwakorewe abahutu ubu busigaye bwitwa ko ari jenoside yakorewe abahutu ikozwe n'abatutsi cyane cyane abasirikare b'abatutsi b'i Burundi niyo byateje umwuka mubi mu Rwanda kimwe na rero n'urupfu rwa Ndadaye abasirikare b'abatutsi nanone bishe Ndadaye mu Burundi ni 1993 naho byateje umwuka mubi ari nabyo nkeka ntashidikanya neza ko byaba byaratuzaniye ya jenoside nyuma y'iraswa y'indege y'umukuru w'igihugu wa Habyarimana ku buryo Kagame biriya bintu byose yabigizemo uruhare rukomeye mbese ari jenoside ari ukuyiteza ariko n'ibyagiye biba i Burundi mu gihugu cy'igituranyi nacyo gifite ayo moko yombi abahutu n'abatutsi naho hakaba haragiye kwica abakuru b'ibihugu b'icyo gihugu uzi ko perezida Habyarimana yapfanye na perezida Cyprien Ntaryamira bose baguye mu ndege yarashwe na FPR ndabivuga neza ko yarashwe na FPR kuko FPR yabyigambye igihe kirekire nanjye ndi mu Rwanda ntari nahunga na nyuma yaho abari kumwe nabo bazi iyo dosiye bose barayishinja FPR nubwo rero ntabwo byo kwijijisha twaba tukibirimo nkabagira ngo rero mboneho umwanya wo gusobanura ko biriya byago nabyo byabaye kijya gihe muri 2023 kuko kudeta nabo ni ibyago ntabwo umuntu yagombye gukuraho undi ku ngufu cyane cyane umuntu wari watowe n'abaturage cyane cyane umukuru w'igihugu nka Kayibanda utaragiraga ingabo ndavuga utaragiraga
abamurinda nta garde presidentielle habya muza kayibanda yagiraga ari nacyo gituma wendo wamukuyeho we yaje kuyishaka kuko yaramaze kubona uburyo nawe agiye ku butegetsi urumva yahise nawe agira ubwoba bwo kunyamana abandi batazamukura ariko kayibanda yari umuperezida wakuyeho navuga ko ingoma ya cyami bayikuyeho mu mahoro kuko bo ntangabo bagiraga ngo barwane ahubwo barundi nimo bateje revolution batuma habamo ibintu by'ubwicanyi ariko gutisha abantu benshi cyo gihe nibutse ko 1959 abajya bakunda kuvuga ngo niho genocide yatangiye ahubwo amahane ashingiye ku moko amahane ashingiye gushotora abantu ba mbere nibutse ko 1959 abantu ba mbere bishwe n'abatavuga rumwe na bataravuga rumwe na n'ingoma ya cyami ni nkuko n'ubu ngubu ku gihe cya Kagame naho abatavuga rumwe n'ingoma ya Kagame nibo bicwa ubwo rero urumva ko uwashaka kubyita genocide yavuga ko abarunara aribo bayitangije iyo genocide y'icyo gihe ariko ndemeza neza ko atari genocide ni revolution zose ntizibura abazikomerekeramo cyangwa abazigwamo icyo nashaka gusobanura hano ni uko gukuraho abayobozi babanaga bakoranye na Habyarimana waje kubakuraho abakoreye kuri d'etat yarangiza akabafunga icyo kintu cyo gufata umuntu mwakoranaga ukamufunga rimwe na rimwe udashaka no kugaragaza ibyaha yakoze ibyo ari byo babafunze bavuga yuko mu mashuri haje nk'umwuka mubi ibyo bihinduka ko ari amakosa ya Kayibanda nyamara icyo gihe bari bashinzwe inzego z'umutekano ni ba se batwara Ndereya ni ba perezida Habyarimana icyo gihe yatari akiri minisitiri w'ingabo z'igihugu nibo bari bashinzwe umutekano w'abanyarwanda noneho mu gihe akazi kabananiye cyangwa se ari bo wenda bari inyuma y'izo mvuru zo mu mashuri ugasanga nibo bagiye gufata bagenzi babo bakoranaga bakavuga ngo nibo bahindutse abanyamakosa bakabafunga kuva abo bantu bafungwa bakaba barabura ibirengero ari nacyo wenda tugiye kwibandaho muri iki kiganiro nuko nari ntangiye gushaka gusobanura ko nari impari nari mfite imyaka 20 n'igice nsobanura ko ibyo bintu byo muri 1933 nange byangizeho ingaruka zitari nziza nubwo ngiriho bwose ariko amashuri yanyu ntabwo mbikora nari yakomeje ariko nari yacikije kubera iki njya gukora muri Parle National imyaka 10 abagira ngo rero mboneho umwanya wo kugira ngo nsabe ko abategetsi bananiwe bagombye kuvaho batagombye kwicwa cyangwa batagombye gukurwaho ku ngufu bagombye gukurwaho n'amatora kuko igihugu cy'u Rwanda cyemeraga demokarasi perezida Kayibanda nabo bari bafatanyije bemeraga demokarasi Kayibanda ntabwo yigeze ashyirwaho n'imbunda Kayibanda yashyizweho n'amatora urumva barumvikanye baramutora urumva noneho anageze n'igihe cyo kuvaho wa murumba w'abaturage twaje kumenya yuko ngo hari abanyagitarama abandi bavugaga ngo ati Kayibanda navo tuzongera kurira he kurinde urumva bashaka kugira ngo bamusabe ko yafata manda y'ikirenga nk'ibi bya Kagame yafashe za manda z'ibirenga buri teka zitera umwaka mu Rwanda ngo wagira ngo wazumva radio iyo navuga mukanya naravuga mukanya nti uko ugenda utinda ku butegetsi niko iyo ugenda uhinduka nyine igitugu byanga binoga cyangwa se ugakora amakosa afite gutuma intambwe ya demokarasi wa nyine batakongera gutora muri make ariko nagira ngo nda tugoroka kwa gatoya uwambwiye nyine igihe cy'amate kumvira nyine ko rwose muri 2003 wari uhari wari mukuru wari uzi ubwenge icyo gihe ngende bakongera n'ifite 26 iyo gihe numva nari nkiri umwana ariko nabuze narabyumvishije umuntu uvuze ku maradiyo rwose bavuga amajorokana nk'amajorokana kandi narabyumvaga iwacu bafite radiyo tukabyumva ariko se ikintu cyaje kuvuga nyuma avuga ngo rwose ngo yabaye kudeta ngo yabaye mu mahoro ngo nta maso nemwe yamenetse ngo ntari nari gitonya ngo temo zijyamenetse rwose byo kuba waruzi ubwenge wana wumva wanabibonye kuko binaba bayirukana abatutsi uretse abo nyine bari ku ngoma bo birumvikana nyine warimo perezida ba minisitiri n'abantu bose bagiye babyegera byo byose bo nyine bagiye wenda n'abantu bo muri bitaga abantu n'abanyenduga byo byashoboka ko babigendeyemo akaze mu baturage muri rusange muri 2003 hari amaraso yigeze hameneka mu baturage muri baturage ndavuga abaturage rwose muri rusange abaturage basanzwe atari ngo babategetse bo hejuru muri 1933 hari abantu bahohotewe abatutsi nkanjye tuvuge njya gukora muri Banki Nasiyonali nagiye kuhakora kubera ko hari habonetse imyanya ngo ko hari abatutsi bari barahunze bari muri Banki Nasiyonali baje gukora mu gitondo bako bagasanga intagondwa zari ziri icyo gihe muri Banki Nasiyonali ngo zashyizeho iliste ntabuze abantu bashyiraga amaliste y'abatutsi bakavuga ngo
baba kuye ku mashuri bakabirukana ku mashuri bakabirukana no mu bigo bya leta cyangwa muri za ministeri bashize iri sababu abantu bashaka kunyango bazonye batarike gukora wane ngo rero byabaye ngomba ko banki nasionali n'abazungu b'abakonservari bakiri mu cyo gihe ko bategura ibindi bizamini byo gushaka abandi bakozi basimbura abo bari bahunze ndabaza kubera ko nabikwaje kubera ko iyo urebye no ryakurikiyeho nyuma hadi y'amara bajya kuvaho urumva nyine Kayibanda yavuyeho ndetse banamufata baramufunga n'abantu be nyine ikipe ye ntihaba amahano nk'ayabaye ejo bundi mikino na kane ndagerageza kubigereranya nyine tuzi kugereranya nyine imivireho ku butegetsi y'amategeko y'abanyarwanda ukuntu igenda n'ukundi utwenda dusa nk'aho twayigereranya n'uko tuzi kureba n'iyenda mu mwanzuro tuzi kureba aho twabiganiriza ubwo nzi twakuramira iyi somo nonese none iyo iregeje ubundi ukabijyamo n'ukuntu yavuyeho nawe mu by'ukuri yavuyeho n'abapfuye nk'uko Kayibanda nayo ntiyapfuye umwanya wenda n'abinitse n'abapfuye kandi ubuze ko tutazi n'uko uburyo bagiye bapfa nyine bapfuye nyuma ibyo birazwi Kayibanda bizwi ko yapfuye nyuma gatoya ariko n'abapfa nabi nyine ntiyapfa nka Byamana ko nyine yahanuye mu ndege ariko ureba nyine usanga nawe Habyarimana nyine avaho n'uko ubwo abaturage baramaranye ibintu gusa nyine abanajenoside yakorewe abatutsi nyine uretse ko ibyo mujyetse ibyo biteye ubwoba rwose hari ukuntu wangereranyiriza iyo miviriyeho ku butegetsi yabo ya Kayibanda na Habyarimana bon ndabona Habyarimana ajya gukuraho Kayibanda haba izo mvururu mu mashuri izo mvururu abakurikira hafi na nyuma yaho ubonye abari bazifitemo uruhare baje kujya mu myanya ikomeye nyuma mbese bimeze nko kubagororera na bapasiteri bizimungu yari abirimo byo muri 73 imvururu zo mu mashuri izo mvururu zo mu mashuri rero wabonaga bashaka kuvuga ko ari akaduruvayo gaterwa n'ubutegetsi bubi ariko ntabwo nkeka ko ari Kayibanda wari wateje imvururu mu mashuri ahubwo bari bashinzwe umutekano icyo gihe bagombaga kuba barakemuye icyo kibazo cy'abanyeshuri birukanaga abandi ntabwo bakoze akazi kabo neza nyuma yo muri college officielle abatutsi barahunze kubera nyine umwuka mubi wari uje bamwe muri college officielle nta mututsi wahishwe nta mututsi nta mwana w'umunyeshuri wishwe cyane cyane ko twabirwanyije njye ubwanjye ni umwe mu bantu barwanyije ibyo bintu byo kwirukana abanyeshuri b'abatutsi bahora ubwoko bwabo kimwe n'umugabo witwa Mutombora Faire nawe yigaga aho ngaho nawe arabyanga noneho kubera ko muri icyo kigo cy'ishuri habonetse abanyeshuri babyanga banga kujya muri iyo nzira byatumye abanyeshuri b'abatutsi bahunga kubera ubwoba bari bafite ariko nta wishwe numa nta nabonye hakomerekeye niba hari n'uwakomeretse ntabwo namubonye ariko ngewe nzi yuko aba nigeze kuvuga mu kiganiro kindi abatutsi twaryamanaga ndavuga abatutsi originali kuko natwe turi abatutsi bibi nusu twagiye tuvuka mu miryango inyuranye ariko icyo ntabwo ari cyo kiganiro cy'uyu munsi abo abatutsi nyirizina babiri twararanaga uwitwa Kayirango Swaridi waje kwicwa muri jenoside kuko yari yaragarutse ari duhite ba Volta Super mu Rwanda akorera umutumi witwa Mutangana akaba twarabanye mu cyumba hamwe na Mbayiwezile ntabwo nzi niba akiriho undi mugabo witwa Manirarora twari kumwe njyewe na Manirarora twari mu cyumba turi abantu bane abatutsi babiri uwo nguwo Kayirango Swaridi na Manirarora nanjye uko ari babiri nanjye na Manirarora turi abahutu urumva abatutsi babiri n'abahutu babiri ndavuga ugendeye ku ndangamuntu twebwe twabarwanyeho kugeza ku munota wa nyuma kugeza bagiye urumva ku buryo nasigaranye n'amakaye yabo tugasigara tubandikira kugira ngo bataza nibagaruka batazasanga barataka marerozoma ntabwo bigeze bagaruka kuko Kayirango Swaridi yagiye i Burundi yagarutse nyuma y'imyaka 17 icyo nashaka kuvuga gusa ni uko imvururu ku mashuri hari amashuri bakomerekeje cyangwa bakica abandi banyeshuri ariko muri mburabuturo twagize amahirwe nta mututsi wahapfuriye cyangwa nahakomerekere niba hano wakomeretse wenda ntihakomeretse bikomeye ariko ntawe nabonye njyewe kandi narimbara twaje rero guhagarika ikigo cy'ishuri baragihagarika cyose twese turataha mu gihe rero twari mu kiruhuko navuga muri icyo kiruhuko cy'ingufu giturutse kuri izo mvururu niho naje kumenya ko muri banki nasiyonali barimo gukoresha ibizami njyewe ndagikora ibizami ndagitsinda bampa akazi ngumaho guce sinagarutse mu ishuri ukundi icyo nashaka kuvuga rero ni uko ibyo bintu byo gukuraho abategetsi ukabakuraho muri ubwo buryo navuga ko uba wishe ubutegetsi kuko ubundi ubutegetsi butangwa n'abaturage bugakorera abaturage urumva
bugatanga abaturage. Ni ukuvuga rero ko bitumvikana ko mu Rwanda buri teka ubutegetsi bwagiye busimburana ari uko abantu bahitanye abo abari babufite. Kayibanda yavuyeho nabi, bagenzi be barishwa bapfira muri za gereza aho ngaho bari bari, ntabwo tugiye tumenya ko byabagendekeye. Twabonye ejo bundi abana babo bagerageza gukoresha amakuru make bagiye bataratara basobanura ibyago byabaye ku babyeyi babo, kugira ngo batangiye gutinyuka kubibuka mu mwaka wa 2016 kugira ngo niba nibuka neza muri 2014 na 14 urumva. Aho rero niho batangiye gutinyuka kugira abana batera ubwoba banababuza ngo bazanye amacakubiri, kandi ari abana bamaze gukura bibukaga ababyeyi babo. Kayibanda ni umuntu wari warahanganye n'ingoma ya cyami, ashobora kuyikuraho akoresheje amatora. Rero Kayibanda kuvaho muri buriya buryo wakorewe kudeta, numva ari ryo kosa rya mbere Perezida Habyarimana yakoze, kuko yari minisitiri w'ingabo muri iyo guverinoma ashinzwe umutekano, ko niwe wari ushinzwe ingabo. Kuba rero batarashoboye kubungabunga umutekano mu mashuri, hari n'aho byageze mu giturage gatora abaturage basenywe amazu, ariko bake cyane. Mbese ikibazo gusa cyari cyo kugira ngo habe umwuka mubi warabaye, kuko abahunga barahunga. Noneho Habyarimana avuga yuko mu Rwanda kwe mu rwobo na bagenzi ba wishe camarade di 11 ni 11 camarade di 5 ubwo rero ibyo ngibyo kuva byaba habaye nyine urwikekwe, haba abanyagitarama babaye nka mbese abanyagitarama icyo gihe babaye nk'uko bahutumye mu Rwanda bameze, nk'uko n'abashika tumubona nabo bamerewe nabi barimo kwandika bavuga ati turimo kurengana turimo kwicwa. Icyo kintu cyo kugira ubutegetsi bufata igice cy'abaturage bukabikoma, icyo gihe abanyagitarama abita abanyonduga bahagiriye ingorane, ari abari mu butegetsi ari n'abandi baba abanyeshuri cyangwa baba abandi bantu bari mu buzima busanzwe, abacuruzi bakomoka za Gitarama, bagiye bose bagira icyo kibazo cy'inkomoko akarere bakomokamo, ari naho ironda karere ryahise rihabwa intebe mu Rwanda, binatera ibibazo bikomeye ari nabyo byaje gutuma nyine ejo bundi Leta ya Habyarimana nayo iza gutsindwa iriya ntambara, kubera ko harimo icyo kibazo cy'amoko, hakaba n'ikibazo cy'ironda karere cyo cyari gisanzwe. Ikibazo cy'amoko cyagaruwe n'intambara, kuko Habyarimana ntabwo yigeze agaragaraho gutoteza Abatutsi nyirizina, ntibyaburaga ko muri Leta ye harimo abantu bashaka kwikoma cyangwa bashaka kurenganya Abatutsi ntibabaha umwanya bakwiriye mu gihugu cyabo, kubera gusa bitwaje ko ari Abatutsi. Ariko icyo kibazo bari bagisangiye n'abanyenduka, kuvangurwa byo kuba hari ikintu baburira mu gihugu cyabo, hari ikintu bakwima cyangwa se batafatwa kimwe n'abakomokaga za Gisenyi Ruhengeri. Nkaba rero njye mboneyeho umwanya nk'umuntu urengekeranywa muntu ukwamagana uburyo abanyagitarama bashiriye muri za gereza, ku buryo imiryango yabo ubungubu bibuka nk'abantu baburi ibirengero, cyangwa se bakaba baramenye ko bapfuye babara inkuru bagapfa ntibabahe ntibabasubize n'imirambo yabo ngo nibura bajye gushyingura ababo, bamenye aho bari, banamenye n'icyo bazize, cyangwa se niba ari urwaye nayo bamurwaze. Icyo ni ikosa rikomeye cyane Leta Habyarimana yakoze n'abo bari bafatanije. Nizere ko igihe kizagera muri komisiyo ya Verite nabyo bikavugwaho, kimwe n'ibi bya Jenoside Kagame agerageza gupfuka abantu ku munwa agakomeza kubivuyanga no kubipigapiga no gutanga amateka atari yo, kubera ko ahishamo nyine ubwicanyi yagize muri ayo mateka, agahishamo ubwicanyi uruhare yagize mu bwicanyi yakoreye ari Abatutsi ari n'Abahutu ari n'abaturage b'Abanyarwanda muri rusange, yewe n'abanyamahanga bari bari mu gihugu cyacu. Kugira ngo bagere wangiranyirije nyine imivire ya Kayibanda n'imivire ya Habyarimana, wari umaze kutubwira nyine Kayibanda yavuyeho mu by'ukuri hatamenetse amaraso menshi, n'ubwo nyine habaga amazu yatwitswe abantu bagatotezwa byo rwose n'ibyo abandi bagahunga, noneho iyo urebye neza ukuntu noneho Habyarimana we yavuyeho ejo bundi muri 1994 noneho amahano akagwa rwose nako kagushyikirana muri makeya, urabona wenda nkoze ko ndakabazo wenda kagana ku musozo,
urabona urebye ikintu wazabona usobanura ndabuze nsesengurira iki kintu Habyarimana we yavuye mu maraso teye ubwoba cyo ni kimwe nzakubuza ngire nyine ukisobanura kujaho none urangiza none none tusamase nyuma turebe urebe ikintu kuvuna ku macyami babivuga bajya bavuga ngo abami benshi batangaga ingoma ndetse ngo hari abantu bagira bavuga ko banyweshwa badongo banyweshwa kugira ngo batange ingoma bavuga ngo azanye uruvi ngo agize gute ndongo uruvuga umukanya wabaye kubikino zo kubikoma zo gato bivuga kuti abo byo byo gusimbura nari uko ubusimbuye umwishe numva ko ndiye ntekereza ko kishobora kuba rwose biri mu mateka yacu kandi biri mu muco wacu wa Kinyarwanda ko nabamu bwabo bavanaga usa kenshi ngo bagombye kunyweshwa noneho ugasanga na none natwe ubwacu kandi wendi twendwa uri mwami we watanze ubundi we yimana nyina akakitwa n'ubikirago rusanzwe rwose ariko abandi bose banaga bapfa kubyo udasobanutse ntibirujya ku mucuncu ho rwose habaye rwose ngina nakuteko genocide ya mbere y'abanyiginya none ukigira hejuru ugasanga uzeye ubutuje nitwe Habyarimana ngo nakagari nakayibanda turi no dusinyo turi Kagame na Habyarimana ese iki kintu kimeze nkaho ari umurage mubi uri mu mateka yacu iki kintu kimeze ngo nkaho yabari yakita ndiba mukoshima ari umwakuye cyangwa se niba ari ishyano riba ku bategetsi b'u Rwanda kuburyo bavaho ko bapfuye urabona harantu zagera ngo zose gisa nkaho kiganga huwe gihinduke umuntu ngo ajye ku butegetsi abeho zabwo dufite amategeko abantu batatu cyangwa abandi batanga nkuko tubona mu Burundi nkuko tubona muri Tanzania rwose umva bintu bizashoboka bwana matata tuba turinzi ko ari tureture ariko nimeza ngo kutubariza rimwe kugira ngo dusebirize rimwe hanyuma tugende tugana no kubaza ikiganiro ngize neza kumbaza icyo kibazo cyo gusimburana ubutegetsi mu Rwanda abami bagombaga ngo kureba bananiwe cyangwa se bashaka kumukuraho bakamushakira uburozi kugira ngo umwami none babone ko bamwimika ibyo nabyo ni ubugome bwakorwa kugira ingoma za cyane Kayibanda avuyeho ntabwo Kayibanda ajya kujyaho we nta muntu yashatse kwica ko nta mikoro yarafite yo kwica abantu umwami Rudahigwa watanze azize urushinge rwa Pelicine bamuteye bakavuga babona ko ari n'aba ari ababirigi bamuroze cyangwa bamwishe ku bwende ikigenzi ni uko umwami Kigeli yaje guhunga giturutse ku mvururu zavutse mu 1599 ziturutse kuri revolusiyo y'urugomo abarunari bateje nongere nibutse neza ko urugomo rwabaye imvururu zabaye muri 1599 ni abarunari baziteje ngo dufite ibitabo by'amateka twagize amahirwe umugabo witwa Marcel Pochet wahoze ari umujyanama w'umubiligi donc umujyanama wa perezida wa umujyanama w'umwami Kigeli ariko yari yabaje no kumwami yabaje n'umujyanama w'umwami wa Rudahigwa aza no gusimbura abo mwami umwami wa musi wari umusimbuye Kigeli Ndahindurwa yadusigiye inyandiko ibintu byo 1599 biranditse kubera ko abazungu bari bahari bakoraga amaraporo hari ibitabo bya Jaspers nawe yakoze ibitabo byiza cyane nawe aracyariho yasize yanditse abadiminisitateri teritoriyo b'icyo gihe n'ababirigi bari bahagarariye ubutegetsi bw'ababirigi baraje gufasha abanyarwanda kugira ngo bazave mu ngoma ya cyami bajye mu ngoma ya demokarasi ari nako byaje kugenda nagira ngo rero nibutse ko Kayibanda we yagiyeho banyuze mu nzira z'amatora n'umwami Kigeli habaye referendum abaturage ku mugaragaro banga ubwami umwami arahunga ntawagiye kumwicira mu mahanga umwami yabanje kuba i Bugande ntabwo Kayibanda yigeze yohereza igitero cyo kujya kumwica ntabwo yigeze ajya kwica abatutsi b'impunzi bari barahungiyeyo ntabwo yigeze ajya muri Kenya ngo kwica abantu b'impunzi ibyo ni byo rwose guverinoma leta ubutegetsi ingoma ya Kayibanda n'iya Habyarimana ntabwo bigeze bajya kwica impunzi z'abatutsi hanze icyo ni cyo umuntu yakibashimira ko bitwaye neza ariko nibandire yabo nabo n'akagambane kagiye kaba kuko sinatinya kuvuga ko Kayibanda yagambaniwe n'uwari minisitiri w'ingabo yari we Habyarimana Juvenal na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu nk'uko ejo bundi byavugwa mu kiganiro cyahise kuri BBC aho twagira mu ngo yaganiraga bari bamuhamagaje we na Sebatwara Ndereba wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu ntabwo ari cyo nkwaruka uyu munsi
njari leo si awe miche mshaka gamba ane kukua wala shizimuteka ano niwa wanuambila wako mjoko wala funzwe ahogo kaila ndawe wakamegu zariko atari ufungo kwa na wala shizimuteka yari presida hezu mdo wago hezuru njika kwa wala shizimuteka na niwa wale kukulichila nwa abaroni minisi ringavo na minisi mtu hezumidi hugu na wale wa shingwenda polisi ni wichi bichoji abaroni njira ngo ibigere chanyeru kumhafijari mana yafu yeho nicho ambaza guti yafu yeho arashwe ndeje wa murashe avaho yaramaze gusinya amasezerano ya Arusha nawe na kagambani amasezerano ya Arusha yagambaniwe na Perezida Kagame kubera ko yafashe icyemezo mu ibanga ryo kwica umukuru w'igihugu azi neza yuko ubwo bwicanyi akoze icyo gikorwa akoze kiri buduteze genocide ku buryo ntatinya kuvuga ko genocide ariyo wayiteje abanyarwanda arangije yigiramo n'uruhare kuko yakoresha abatekinisiye ariko ntabwo byari byo gahorokaho na hano uyu munsi kuko byavuzweho inshuro nyinshi bizagerage nagarukweho Kagame agifata icyemezo cyo guhandura indege niwe muntu watabye abanyarwanda mu nama abashora mu nzira y'urupfu ya genocide kubera ko iyo ufashe ubutegetsi buriho ukaba ugafata indege irimo abayobozi bangana kuriya ukabica mu ndege ni yamuhatire abantu 15 harimo n'abayobozi b'i Burundi ukabica uzi ko abantu ari abahutu kwabuzi ko hanze intambara barimo kurangiza ari abahutu n'abatutsi wowe ugakora igikorwa nk'icyo nuko igihugu cyawe ubucyanga uburi inyangarwanda uburi umugizi wa nabi ubuhisemo kugiteza ibyago intambara yakuyeho intambara yarangiye navuga intambara 1994 yarangiye yisha Habyarimana inaduteje genocide ibyo bikaba ari ibintu byabarwa kuri Perezida Kagame ariko byazanye amaraso biturutse kuki biturutse ku kagambane iyo abaturage bumva bagambane abaturage bari bazi ko bagiye mu mahoro nkuko ibiganiro byinshi bimaze iminsi bihitaho bavuga yuko amasezerano Arusha bari bagiye twagira mu ngundi yasobanuye neza ati abanyarwanda bagiye ku muhanda bajya kwakira inkotanyi zari zivuye ingondore bazakira nk'abavandimwe bakora uruziga baragenda bagera kuri Senate kuva mu Nyabugogo barimo kwakira abavandimwe bene wabo b'inkotanyi ariko inkotanyi ntabwo ariko zabifashe zaduteje genocide nyine zimaze guhamya indege mukuru w'igihugu yego nuko byakozwe wenda n'umuntu wavuga ko ari umwe nka Kagame wenda n'agakipe gato bari kumwe ariko baraduhemuki kuko amasezerano y'amahoro yajya mu bikorwa nta genocide yari kuba mu Rwanda ninde wayishe nuhani indege akica perezida wari uriho kugira ngo abone uko yifatira ubutegetsi muri ako kavuyo yateje none ubasigarira amarira y'ingona avuga ngo guhanura indege ntabwo biba guteza genocide none se wamwica twamenya noneho hakurikiraho iki urumva icyo ni ikibazo gikomeye cyane icya kabiri rero Pasteur Bizimungu waje kuvaho we yavuyeho gute yareguye Pasteur Bizimungu yareguye na we mukuru w'igihugu weguye ku mugaragaro nta wagombye kumwaka ngo amukoreye kudeta ariko amaze kwegura yumva ko afite uburenganzira bwo gushyira ishyaka ishyaka yashyizeho Federer Buyanja yararizize baramufunga we na nta kiruti nka Charles wari minisitiri w'imirimo ya leta n'ingufu ibyo rero ni ibikugaragariza ko mu Rwanda abategetsi babo ntibashaka kubangikana n'abandi batavuga rumwe nabo ibyo akaba ari nabyo byatumye Kayibanda aza kwicirwa akicwa n'ubujyaha bishatse cyangwa akicwa n'inzara cyangwa akicwa ntabwo kugeza ubu nta muntu yigeze asobanura ukuntu Kayibanda yapfuye Kayibanda yapfuye asa nk'ufunze afungiwe mu rugo ntawuzi ukuntu yari afunze n'icyaha yari afungiwe icyo ari cyo kuko nk'uko nabibonera mu kanya abagombaga gufungwa ku mutekano w'akaduruvo katejwe mu mashuri kagatuma abanyeshuri basubiranamo bari abantu bashinzwe umutekano ntabwo yari Kayibanda wari ushinzwe umutekano yego nka perezida w'igihugu yashobora kubibazwa ariko yari afite ababishinzwe abaminisitiri bashinzwe ibibazo by'umutekano abashinzwe polisi abashinzwe ingabo urumva njyewe icyo nashaka gusobanura hano ni uko hari uburyo bwo gukuraho demokarasi muri 59 habaye imvururu icyo gihe ntabwo twari dufite constitution wenda y'u Rwanda igena uko abaturage basimburana uko abantu basimburana ku butegetsi ariko ku gihe cya Habyarimana yakuyeho ubutegetsi bwari bufite constitution constitution yari ifite uko yari yanditse we akuraho parloma abadepite arabasesa ibiki byose akora kudeta arangije abo bantu bamwe baza gushira tureberwa irengero ryabo
baza kuvuga ko baje kwicwa nyuma y'imyaka myinshi ko baje gupfira muri zagereza hirya no hino. Icyo akaba ari igikorwa cy'ubwicanyi cyabaye yagombye ko ye kuryozwa iyo adapfa nawe byari kumujyana mu nkiko, kikaba wenda ari nacyo gisobanura wenda ukuntu nawe irengero imibereho ye ubuzima bwe nubwo yaje guhanurwa mu ndege ariko n'ubundi ntabwo kuva ku butegetsi bwe ntabwo kwari kumuhira kuko yari kubazwa nyine abo banyagitarama. Navuga wenda yuko kuba baramwishe Kagame yari ibere mu mibare ye ariko n'ubusanzwe yagombaga kuzabazwa icyo kibazo cy'abagenzi be bari kumwe muri guverinoma ku gihe muri 2023 kuko nawe yari muri iyo guverinoma. Ubu buryo bwo kwica abantu rero cyangwa umuntu uvuyeho ukamufata nabi nk'uko Pasiteri Bizimungu yaje gufungwa imyaka ingahe arengana akanakurizamo uburwayi nta kintu kinkaba agafunga imyaka icumi we nta nubwo yasomewe yarayifunga arayirangiza kubera ko bamwiraga yuko ngomba gusaba imbabazi bakabona nta cyaha yakoze cyo gusaba imbabazi gushyiraho ishyaka ntabwo ari icyaha ntihabiriya barimo guhora bitwara ingabire ngo yaje kwandikisha ishyaka rye mu Rwanda ukirwa bamureneshyera bamurega ibyaha bidashoboka bamurega ubusa ibintu by'urugomo. Nicyo gituma njye nasabaga rwose ko abanyarwanda bagomba kwiga kubaho nk'abasirimu. Kubaho nk'umusirimu ni ukumenya kubahiriza amategeko arahari. Abantu bagasimbura nabo batagombye kwicana ntabwo abantu ari inyamaswa. Abanyarwanda ni kimwe n'abandi bantu ku isi bafite Imana yabaremye bafite amatwi abiri ari ugutega amatwi umunwa n'umwe. Imana yo yaduhaye amatwi abiri ni ukugira ngo abantu bashobore kuganira bashobore kumvikana. Ntabwo rero byumvikana ukuntu abantu bafite amatwi abiri badashobora kwicara ngo baganire bumvikane barebe ukuntu basimburana ku butegetsi batagombye kwicana. Ibyo ni ibintu hari amatora hari ayo itegeko nshinga ibyo byose byashyizeho uburyo ukuntu abantu bashobora gusimbura ariko mwabonye ko abantu bayakoresha uko bashaka bakica amategeko nkana noneho ugasanga umuntu asimbuye abandi ku butegetsi agombye kubica agombye kubafunga cyangwa akabatorongeza bakagomba guhunga nk'uko abaminisitiri benshi bariho kuri guverinoma ya Twagiramungu baje guhunga kimwe na minisitiri w'intebe Twagiramungu bose bakabarirwa mu buhungiro Bankuningoma Jean Baptiste abo bose bagasana na Stade bose bagiye bahunga. Iyi ni umuco mubi wo gusimburana ku butegetsi ukagomba ko abari bariho bagomba guhungwa bakica cyangwa bagafatwa nabi. Yego bose numva twagarukira ahangaha ndumva cyane niba bafite wenda kagambo gato k'umwanzuro kugira ngo nyine dusuze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kuko dore bimaze kuba saa yine n'iminota 20 hafi. Nagira ngo rwose ndumva rwose kagambo kamwe k'umwanzuro hanyuma dusuze ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kandi ngo nongere ngushimire rwose ukuntu witabiriye rwose kugira ngo utwunganire udufashe gusesengura iyi ngingo rwose imwe mu kidomo cy'umukara kiri mu mateka yacu rwose ni korosi ni imwe mu makorosi yacu mabi twakase nabi ku buryo nagiye ngo numva nibishoboka rero uvire akajambo k'umwanzuro hanyuma duze ikiganiro cyacu jambo ni ryawe. Natanga umwanzuro nongera gusobanura yuko iki ni cyasha ukuntu Kayibanda yavuyeho akaza gupfa na bagenzi be bagapfira mu magereza Kayibanda agapfira mu rugo nta butuzi niba yararwaye akabura uko bamuvuza cyangwa niba hari ukundi bamugenje. Ibi birababaje ni icyasha gikomeye cyane kubona mu Rwanda abantu basimburana ku butegetsi ariko umwe agombye guhitana undi cyangwa agombye kumuhohota. Nkabayemo na rero umwanya wo kugira ngo mbwire Perezida Kagame yuko Imana njye ni umuntu wemera Imana na Kagame njya numva ajya ngo mu masengero nayo hose kwa bapasiteri Rutayisire Antoine agiye gusenga bari bakwiye kuzamufasha kumva ko Imana yari yamuhaye yari yamugiriye ubuntu. Ubu abantu batavuga rumwe na Perezida Paul Kagame ntabwo bafite imbaraga zo kumukuraho bamwishe barimo gukoresha amagambo barimo gukoresha uburenganzira bahabwa n'itegeko nshinga ry'u Rwanda barimo gukoreshwa n'umutimanama. Ubu Mushayidi Deogratias Victoire Ingabire yewe na Sankara wari bafashe intwaro bigaragaza ko babanje gutakamba bavuga bati turashaka kumvikana ariko akaba yari yafashe intwaro bakajya kumushimuta mu gihugu yari ahungiye. Hari Theone Senitege hari aba basore Ntaganda Bernard hari abasore bafunze ba Kitonerwa Jean Baptiste hari ba Eric Sumimana hari aba bose ba Mwizerwa Silveri bo mu ishyaka rya PC Imberakwe. Aba bantu bose bari muri opposition aba bantu bose batavuga rumwe na leta bose kugeza ubu navuga ko ari abahanuzi Imana yahaye u Rwanda
kugira ngo bashobore kumvikana na Kagame bamukure muri ya nzira y'urupfu. Kuko nkuko tumaze kuvuga ukuntu abami kera bagombaga kuba amarozi bagatanga, yewe na Kigeli nawe nta wamenye iby'urupfu rwe, nabonye bagomba gusaba yuko bareba icyamwishe, bigaragaza ko atari indwara yari izwi yamwishe, kuko ababanaga nawe cyane cyane Boniface Benzige yasabye ko bakora autopsy muri Amerika. Iyo autopsy n'ubu ntawuramenya icyo yabyaye, urumva. Icyo nashaka kuvuga gusa ni uko ubungubu Perezida Paul Kagame yari afite amahirwe yo kuba afite Imana yamwohereza abahanuzi, nakwita ko ari nka ba Mandela, ba Martin Luther King, ba Gandhi. Imana yamuhaye ngo bamufashe bajye mu biganiro, bamufashe kuva ku butegetsi adapfuye, kuko we inzira yafashe yo kumugumaho ku ngufu, arashaka kugira ngo nawe bazamukurira uko bamaze kumuca umutwe, bafate umurambo we bawukurunge ku modoka, bawuzengurutse mu mihanda bagenda bawukurura. Ibyo bintu nange simbi mwifuriza. Yakoze ubwicanyi butagira uko bungana, yagize uruhare muri Jenoside, yica Abatutsi, yica Abahutu, muri kiriya gihe arabicisha, ingabo ze zisha abantu Abahutu n'Abatwa n'Abatutsi, zisha Abanyarwanda bose mu moko yose n'ubuzira cyabica, akoresha amayeri yose. Wabonye ejo bundi umwana Diane Rwigara, umwami Diane Rwigara yanditse avuga ati nagusabaga ko hagarika iyicwa ry'abacika cumi, kandi n'abasigaye nabo ntubatera ubwoba, kuko urabona umuryango wa Rwigara ko bawufashe bigaragaza ko batewe ubwoba, babujijwe uburenganzira bwabo, basenyewe amazu, umwana ashatse kwiyamamaza bamuzanaho amanyanga bamurega ibintu bidashoboka. Nagira ngo rwose Perezida Kagame n'abo bakorana mu ishyaka rya FPR bamenye ko ubu bafite amahirwe yo kuba bafite abo batavuga rumwe nabo, badafite intwaro, barimo gukoresha basaba ibiganiro byo kugira ngo bumvikane ku buryo ngo igihugu cyacu cyava muri iyi sisiteme ya violence, muri sisiteme muri ubu butegetsi bw'igitugu bwica, bumena amaraso, bufunga, bunyereza abantu, ugasanga abantu babura irengero cyangwa abandi barafunzwe, barakubiswe, baratotejwe. Ejo bundi twavuga ko muri gereza ya Mageragere bazanye ibintu by'inkoni bakica abanyururu babicishije inkoni, hakavamo imyigaragambyo yaje kuvamo n'urupfu rw'uriya mucungagereza Mwise Neza Jean Paul. Mu Rwanda ubutegetsi bwari bukwiye kubonera isomo ku byatubaye, kuva ku gihe cya Kayibanda ugaca ku gihe cy'ukuntu Kayibanda yavuyeho, cy'ukuntu Habyarimana yarashwe mu ndege agakurikirwa na Jenoside, ukaba ubona n'ukuntu Pasiteri Bizimungu yavuyeho agafungirwa ubusa arengana azira ibitekerezo bye, azira ko ashatse gushyiraho ishyaka. Bikaba tutifuza yuko Kagame nawe yavaho mu maraso, nawe ngo yagiye kuduteza indi ntambwe, kandi urabona ko ari hashaka yirirwa avuga ko ari imbwa, umukuru w'igihugu uri imbwa, aba afite ikibazo gikomeye cyane, ikibazo cy'imyumvire, insinatinya no kuvuga ko afite ikibazo mu mibereho y'ubuzima, ibyo bita la sante mentale, kuko ntabwo byumvikana ko umuntu avuga ngo araribwa se abibwa ni. Hari amategeko agenga igihugu, hari itegeko nshinga, naryubahirize arebe ko ntabwo akeneye kuribwaribwa, ntabwo dukeneye umukuru w'igihugu uribwaribwa cyangwa n'abandi bose birirwa bashotorana nabo baribwaribwa, ugasanga batukana kuri za interineti n'ahandi, abo bose ngo baba baribwaribwa. Numva rero ko Abanyarwanda bakwiye kuvaho mu mutuzo, hari amategeko ahari, itegeko nshinga riranditse, amategeko ahana ubugizi bwa nabi byose aranditse, nta mpamvu n'imwe Imana yaduhaye amatwi abiri yo gutega amatwi ngo twumve icyo bagenzi bacu bavuga, iduha umuntu umwe kugira ngo natwe dushobore kuvuga ibitekerezo byacu. Sinumva igituma abantu bashobora gukomeza kwitwara kinyamaswa, ngo bakomeze kwitwara nk'abantu b'abaswa badafite ubusimu, badafite umuco, bameze nk'abanyamusozi bashaka kwirwa bicana nk'inyamaswa. N'inyamaswa zirumvikana, ntabwo rero abona inyamaswa irwana n'indi muri parike musange, inyamaswa zirimo kwicara, intare iragenda ikica inyamaswa ikeneye ikayirya, ntabwo irunda ngo ikore imirambo, ikore amasiteri y'imirambo y'imbogo cyangwa y'impongo cyangwa imparage cyangwa impara. Numva nabamagarariye aho ngaho, dukwiye kugira umuco mwiza, cyane cyane ndimo gusaba Perezida Kagame ko arabibona neza ko yatangiye yica ba Setse na Shonga, akeka yuko ngo nica Setse na Shonga mu kibazo cye kiba gitunganye. Nta na rimwe yica Setse na Shonga, ntabwo yari azi ko azarwana na Gahima Gerard, ntabwo azi ko azarwana na Kayumba, ntabwo yari azi ko azarwana na Patrick Karegeya, ntabwo yari azi ko azasigara ahanganye n'aba basore bose na ba Sankara n'aba bana ba Diane Rwigara n'aba bitwaye Ingabire bose. Abo bantu muri 98 nta muntu n'umwe wari uzi ko bari bazangana na Kagame. Ni ukuvuga rero ko Kagame yari akwiye kureba ko kwica ntacyo bizamumarira. Urubyiruko rwarahagurutse rushaka kumukuraho mu mahoro, yirirwa rwica, anyereza abana,
ubungo abantu Kagame yibanze bari abaserime mutuyimana bo muri FDI ba Eugene Ndereyimana aba ba bariyo mugabo Gerard bo mu babaryankuna aba bakashya ntamanga bari bafunze ubu Kagame arimo kurwana n'urubyiruko kandi urubyiruko ntabwo azarutsinda njye nagira ngo muhanurire uru rubyiruko natuma rufata intwaro kuko ni narwo rumurinda ingabo ze zigizwe n'urubyiruko kandi ngo urubyiruko rutekereza kimwe nagira ngo rwose nsabe Perezida Kagame kuva ku butegetsi muri uyu mwaka yihuse ariko kuko aba uru rubyiruko ruzamuhingura nabi sindi mwifurizayo nahitamo yuko yavaho akazabazwa ibyaha yakoze by'ubwicanyi akaba yafungwa akajya muri gereza nk'abandi ba perezida bafunzwe bazira yuko bakoze nabi kugihe bari bashinzwe kuyobora igihugu bagakora nabi bakica abaturage b'inzirakarengane numva ni abampagarariye aho ngaho Kagame afite amahirwe yo kuba afite abahanuzi ba mandela ba manteriteri kiri aribo abo babitwa mbere ba ntaganda batewe minisitiri w'intebe kabadi w'umushahidi ba eriki bose nk'uko nabavugaga ba ntaganda ba nitegeka nk'uko maze kubavuga yewe nabo ba sankara sankara ntari rarenga ashobora kumvikana nawe igitero impunzi ingabo za FLN zigahagarika imirwano aho zaba ziri ubu ngubu ntabwo nzi ibyo ntambara aho bigeze kuko ntabwo ngemba mu ntambara ni umunyamahoro ushaka ibintu byahinduka mu mahoro ariko nasabaga rwose ko Perezida Kagame ko yaturinda andi maraso nubwo nyine buri munsi ahora acura inkumbi ariko yarakwiye kuduhagarika yarakwiye guhagarika ibintu by'ubwicanyi akumvikana nabo n'urwo rubyiruko ushaka guhindura ibintu mu mahoro bajya barabashatse kwiyamamaza bamwe ne data Gilbert bashatse kwiyamamaza urabona mwene data amaze gufata ubuhungiro umwana Diane Rwigara ahora yandika ahora abaza ikibazo cye ntuza bitwarira rero ari Kigali bose birwa baramutabaza bamwe ati turagira ngo twumvikane niyumvikane rero ataragomba kugera igihe nawe yicwa ngo aveho nk'abo bandi bavuyeho bishwe murakoze mukunda gushimye rwose kumeje kutwunganira kuri kino kiganiro ubundi rero namwe nshuti mwumva radio rumuri bimaze kuba saa yine n'iminota 29 umusizi zacu mbibutse ko twari umusizi rimwe kabiri hano mu Bubiligi rwose nitwaganiye nyine kugira kigira nyine uriya munsi bari abakomoka ku bahoze bari muri Repubulika ya mbere bishwe n'abakoze rekudeta muri 2003 twaganiraga nyine twabanje kumva nyine uhagarariye bwana Albert Zindori mwumvise ukuntu yatubwiye nyine ibyerekeranye n'uko nyine bakoze uriya munsi kwa butekereje uko bashyize mu bikorwa noneho n'icyo bari bagamije mu kuwushyiraho nyine ari umubisi cyane ko barangiza bavuga bati turashaka kuva mu rupfu turashaka kujya mu buzima turashaka ko tugera ahantu ibintu byo guhora tuzirikana twumva ngo twarapfuye twariciwe turarana turonyine turi mu kiriyo gihoraho turagira ngo ibyo bintu bihinduke rwose naho usanga byenda gusa nakora ukuntu bari abana ba Kizito Mihigo nabo baje ari mu kanya bw'amatatu yavugaga nabaga bati twakorewe genocide kuko twacitse ku icumu rya genocide ariko twanze guheranwa n'amateka twanze guhora buri gihe duhora twumva ko batureba nk'abantu bagowe nk'abantu biciwe gusa nibaturebe nk'ibiremwa by'abantu nk'ibiremwa muntu bikibira aho ngaho biri bazimizima kandi shaka kugira ngo bizamuke shaka kwiyubaka nyine kugira ngo tugire ubuzima busanzwe rwose twe guhora twumva twitwa ko ari abantu bacitse ku icumu gusa nta kindi kintu bakibagiga ubumuntu bwacu bakareba tukotora bashika cumuguza icyo kintu cyo wumva mwese bana Zindori Albert yangiza avuga ati turagira ngo rwose ibintu twabayemo byo kuba tutarabonye ba data mu buto bwacu kuba tutanazi ko byabagendekeye ariko tugera ahantu tuvuga tuti amateka yarabaye byarabaye ariko n'ubu turi kuri tubaho twanze guheranwa n'urupfu turashaka kugira ngo tujye mu buzima rwose natwe rwose abanyarwanda naho mutaza numva abaye nkurangiza mu kanya avuga ati ni ukureba ukuntu iki gihugu cyacu ibi bintu ino cycle de la mort byo guhora wica umuntu usimbuye igihe bihagararira abantu hajyaho ajya amategeko agenga imisimburanire ku butegetsi noneho hagiye umuntu ngiye kuva muri Rwanda rwacu ndagira ngo rwose mbashimiye ko mwadukurikiye muri benshi rwose mukomeza ahangaha nongere mbahe randevu ejo kuwa kabiri gutongera duhere saa moya ku masaha y'Umubiligi no mu Rwanda undi rero ndagira ngo mbabwire nti rwose muroti Imana mwaraharyana tuzabona ejo nimuhorane Imana.
chene wichisha mugupa ujeze hose ukarangwa nchinya mupura Bivarize, kubitagombe amashuri, ibinagomba amafaranga, ibinasuzuguza bigize, bivarize bibananiziki abantu tabangu ya moko na nyungu ni mubikore uba abantu ndetse na busumba abakuganyuka bunganira bibarize bibarize ko bitagombe amashuri ibinagomba amafaranga ibinasuzuguza bigize bibarize bibananiziki Uganeza mifunanye Mbira wakuru vigoye Wichisha buka jiru muraba Ukali mwaruka mkumungayo Divarize, divarize Kovita gombe amashuri Hivi nagomba mafaranga Hivi nasuzu kusurijize Divarize, divananizichi abantu gazwanu twawe na mutwa abantu katunganira uvuga machukirinda kuzimura uvuga kuri nutiriganye bibarize bibarize oritagombe amashuri ibinagomba amafaranga ibinasuzu kuzurigize bibarize bibananiziki Muyiburira he, ibarize muyiburira he.
bahanira mu gaciro ahora bahanira mahoro mukomere mukomere na kaminu za magezemo na mafaranga mwigirira nyamarisira bakeneye murakabyaramo